Twongeye kubasuhuza inshuti bakunze ikiganiro cyacu cya The Voice of Youth. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi tukaba tubafitiye abatumirwa batandukanye muri studio yacu. Twagiraga ngo tubahereze ikaze muri studio yacu. Murakaza neza. Twagira ngo mutangire mutwibwira amazina yanyu abase mwamuherereye ko ndabona musa nka muturutse ahantu hatandukanye. Mwatangira mutwibwira. Okay, jewe nitwa Manasi Mushama Maseruka. Tuye hano Gasarani Maji Mazuri ariko ndi umunyekongo. Yego. Nabatubwira. Sawa murakoze. Nitwa Kimararungu James. Tuye hano Gasarani Maji Mazuri ariko ndi umunyekongo. Yego. Nabatubwira. Murakoze. Je nitwa Mutabazi Dieudonné. Nkaba tuye hano Gasarani Maji Mazuri. Umunyekongo ukomoka karere ka Minembwe aho bita ku Kabara. Akoze nanjye nitwa Byicaza Alex, ndi umunyekongo tuye hano Gasarani Maji Mazuri aho nkomoka iwacu mu Mubembe mu Rugo. Murakoze cyane, murabona rero ko hari abantu batandukanye ariko bose batubwiye ko baba Maji Mazuri aho bita Gasarani. Uyu munsi tukaba twabasanze aho baba bataramiye cyangwa se aho baba baganirira. Twifuza kumenya ibyo batekereza cyangwa se ibyo baba bibaza imurenge wacu. Sasa twagira ngo tubabaze, ese mutekereza iki imurenge wacu? Se muhatekerezaho iki cyangwa se muhabona gute? Ubu ngubu murabona muri Nairobi, mumaze igihe muri nahangaha ariko rimwe na rimwe ugasanga murimo muratekereza si wacu hameze hate, iwacu bimeze bite kubera ibibazo bigenda bihabera. Ese mwatubwira icyo mutekereza? Wabanza kutubwira. Twatekereza byinshi kandi tuhifuriza amahoro, ariko ayo mahoro twarashakishije, dushakisha ahantu yova, twarahabuze, twabuze umuti. Kandi impamvu ya mbere ituma umuti warabuze nuko turi impunzi. Burya bazavuga ngo ingenzi ntigira ihembe, impunzi nta jambo burya bigifite mu gihugu. Ariko iyo tubona ibibazo bibaye mu gihugu cyacu tugira umubabaro mwinshi, ariko tukabura inyishu, ariko tukabona ibikomoka ibi byose tukabona bikomoka muri leta ya Kongo yacu dutegetse. Wewe wavugaho iki? Sawa murakoze, kuko twatangije tuvuga ko dutuye hano Gasarani turi impunzi z'abanyekongo. Mu by'ukuri tugomba gutekereza byinshi ku gihugu cyacu bikadusiga ubwenge bwacu, kuko abantu baricwa rubozo, bakambugwa ibyabo, ababyeyi bagacibwa amabere babona. Rero turasaba cyane ko leta ya Kongo yaturenganura. Twebwe dupfa gutyo tubona ari akarengane, kandi tuzira uko twaremwe, kandi tuzira ibyacu, kandi tugakurwa mu byacu. Tukongera tukanasaba twihanangiriza ko abakurambere bacu, abayobozi baturi imbere bakomoka mu bwoko bwacu, cyane cyane ko bagerageza kutuvuganira muri leta bakumvikanisha ikibazo cy'akarengane turi gukorerwaho ubwoko bwacu bw'abanyamurenge babarizwa muri Kongo ko twarenganurwa. Murakoze. Murakoze cyane. Ku bijyanye n'ikibazo warubajije naje ntabwo ndibije kureba nabambanjirije. Ubundi kari akarere karimo ibibazo by'intambara, ariko ahanini iyo ugiye kubyitegereza no kureba nimva n'imvano yabyo ko byagiye bigenda, usanga kenshi ari intege nkeya nakwita ko ari za leta. Nanone ni ahandi ngaruka kubyo bamaze kuvuga, ni ikibazo cy'imitegekere mibi, cy'ubuyobozi budashira mu gaciro ibyifuzo by'abaturage. Ni ubuyobozi burenganya, ni ubuyobozi butumva igice kimwe, ukumva kimwe, ukumva ibindi. Ariko nanone saba nyine ko leta
yaha agaciro yashira agaciro abakongomani bose bari ku rwego rumwe ikareba impamvu itera biriya bibazo biba ikabikemura kubera ko ndakinanira leta jewe ku bwanje nanone naje ndatunga agatoki kuri leta idakora inshingano zayo uko zakabaye. Murakoze. Murakoze cyane, nanjye ntabwo ndi buje kuja kure cyane y'abambanjije ibyo bamaze kuvuga. Mu by'ukuri Daboro ntabwo isa n'iwacu, nta kindi cyiza twashobora kuba twabitisha iwacu twagiye tuba cyangwa se mu gihugu gikomokamo cya Kongo. Ariko turi hano abantu nyamwinshi n'abandi bari mu bindi bihugu bitandukanye kubw'impamvu z'umutekano muke tugenda duhura nabo, bikaba ngombwa kuko abantu bagenda bahunga. Ariko intandaro yabyo cyane tubona ni leta mu by'ukuri, kuko ifite uburenganzira 100% byo guhagarika ibitero bagenda batugabaho ku bwoko bwacu bw'Abanyamurenge, kugira ngo natwe tugire uburenganzira cyo kimwe n'abandi bakongo bose batuye muri Kongo. Tubifitiye uburenganzira cyo kimwe n'abandi bose, tukareka guhohoterwa no kwicwa ndetse duhorwa uko dusa nuko duteye nuko Imana yaturemye, ahubwo tukagira natwe ubuvugizi. Bityo twokomeza gusaba cyane kugira ngo leta ya Kongo yumve ibyo abaturage bacu ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge turenganwaho kugira ngo bashe kuturenganura. Murakoze. Ariko nanone nubwo muvuga gutyo sana mugatunga agatoki leta, ariko mwebwe ubwanyu hari byinshi mushobora gukora cyangwa se hari ibyo mushobora gutekerereza abantu abaririya muri Kongo se cyangwa bari hirya no hino bakaba babigenderaho, yani nk'impanuro mushobora gutanga kugira ngo umuntu wese ufite igikorwa cyo gukora kugira ngo akure ubwoko bwacu mu kaga barimo ashobora kugikora. Ese mwebwe murumva ibyo bintu byaturuka cyangwa se byava hehe kugira ngo umuntu ashobore yagera ku cyo ashoboye gukora? Mwatubwira. Urakoze. Kuri ico kibazo warubajije, burya iyo umuntu ari hanze biragora kuvuga ngo uhita utekereza ikintu gikurikizwe n'umuntu uri mu gihugu. Rimwe na rimwe biragora, ariko kandi ibitekerezo burya ntibiza bisaza, n'ibitekerezo ntibipfa, kandi ababyumva nibo benshi bagashira no mu bikorwa. Ijambo rya mbere hariya hariho ziriya ntambara, kandi ziriya ntambara bazita uko zitari. Bamwe bazita iz'amoko, abandi bakazita iz'abungeri n'abahinzi, abandi bakabyita uko babishaka bitewe n'inyungu zabo runaka. Ariko twebwe cy'icyifuzo cyacu cya mbere cyanje ku giti cyanje kuko mzumva mbere nuko haba ku bwumvikane, hakaba ibiganiro hagati yacu n'ababembe n'abafurero n'abanyituzi ko aribo dukunze kubana hariya. Hakabaho ibiganiro by'ubwumvikane, hatabayeho gusuzugura. Hatabayeho gusuzugura, hakabaho ubwumvikane, tukaganira, amahoro akaboneka aciye mu biganiro. Niyo mahoro arambye. Natwe nk'abantu bari hanze twifuza gutaha, ariko nanone turi kuri uburyo bwo kuhagera rimwe na rimwe biragora bitewe n'ubushobozi n'ibintu runaka. Ariko nanone natwe duhora twifuza gutaha, turaganira, turasaba, tubonye ubuvugizi zaba byiza kurushaho. Ariko nanone bikigenda bikagusha muri yangusho nakubwiye mbere yo kubanza kugira ibiganiro, tukumvikana, tukabana mu mahoro, kuko nicyo cya mbere cy'ingenzi. Murakoze. Yego, nawe watubwira. Sawa, murakoze. Hejuru ya biriya bibazo biri kubera iwacu, jewe uko mbitekereza n'uko mzumva twakomeje kubisubiramo kenshi, ariko ikintu cyane cyane nyamukuru nabasha kubwira abagenzi banje cyangwa se ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge twese dukomoka muri Kongo, nuko twese ubwacu twakumva ikibazo kimwe, tukarebera hamwe umuti ushobora kurokora ubwoko bwacu, ukabukura muri kariya karengane k'intambara tumazemo iminsi twambugwa, dutotezwa. Ngico nsaba cyane kandi nagarutseho nuko twubwacu twabumwe, tukavugira hamwe, tugasabana, tukareka amacakubiri twebwe ubwacu, tukareka ngo uyu yarangabiye, uyu yarampaye, uyu turavukana, tukabanza tukikuramo ibyo bitekerezo, twarangiza tugashaka uburyo twakwiyubaka twebwe twenyine ubwacu,
kandi nkongera nkagaruka nsaba ko na leta ya Kongo ishobora kutuvuganira ikaduha uburenganzira nk'abakongomani tukidagadura tukisanga, kuko urebye turambugwa, abo duturanye batambugwa, turapfa abo duturanye badapfa, kandi bakabyita ibintu by'amoko kandi tukabona atari iby'amoko. Tugasaba kabisa abakurambere bacu ko bakomeza kutuvuganira cyane, bakumvikanisha ikibazo cyacu, tugataha tukava mu mahanga, turi impunzi, tacu dukora, tumeze nabi, ariko iyo turi iwacu tuba tumeze neza, tuba dufite amahoro, tuba dufite n'umudendezo, tagisa no kugira igihugu, tagisa no kuba mu gihugu, tagisa no kubura no kutabura igihugu. Bityo rero ngasaba cyane kandi shimangira cyane kuri bene wacu, kuko dushobora gukorera hamwe, tukavugira hamwe, tukubaka igihugu. Murakoze. Ariko hagati aho ngaho murimo muribanda cyane ku bakurambere ko batuvugira, ariko n'ubundi basanzwe bavuga, bari hirya no hino mu mahanga atandukanye, bagerageza kuvuga uko bashoboye kose, ariko mu bigaragara nta gihinduka. Ariko se mwebwe nta mbaraga mwenyine mwifitemo cyangwa se abakiririya ku buryo mwazungikanya mukaba byibuze mwakuramo ikintu kizima gishobora gufasha abaririya cyangwa se gishobora gufasha abari hano kugira ngo n'ukeneye gutaha atahe mu mahoro nta kibazo kibaye? Muze batubwira. Okay, turashimye. Iyi ntambara yabaye ndende kubera yuko twebwe twenyine tuyumva kimwe. Je uko nibona sikunda yibona, uko mvuga undi arampinga, undi yavuga naje nkamupinga, bitewe nuko tutayibona mu kimwe, kandi twagize ibicagagure twenyine twicagaguriramwo, tugira igice kimwe gishigikiye leta ya Kongo ihaye twica, ikindi kigashigikira ba mayimayi, ikindi kigashigikira abanyamurenge b'ababyeyi, ikindi kigashigikira ukunguku. Abari hanze bakavuga uko, muri Amerika bakavuga uko, muri Canada bakavuga uko, twebwe hano tukavuga uko, abandi bari bakavuga uko, tiduhuza imvugo. Kurya kudahuza imvugo se rero niko kumara imbaraga zacu. Imbaraga zacu zarashize kuko ari ibicagaguri. Kandi iyo tuja ku umuntu umwe twese abanyamurenga aho turi kwisi, twoshobora no gufata ijambo twavuga ngo reka turege Kongo, kandi Kongo tukayirega tukanayishobora, tukayirega mu mahanga tukayitsinda. Nta muntu uzi umubyeyi ngo agira abana bamwe akunda n'abandi yanga, ariko Kongo ikunda abantu bamwe yanga abandi, kandi abo yanga ni twebwe abanyamurenge. Irikira tuziziki rero kugira ngo iriya ntambara ishire, twebwe turi hanze turavuga tugasakuza, ariko nta jambo. Bariya bari Kinshasa bavuga ni bakeya, abakongomani barabarenze ubwinshi. Nyaruga baravuga, hasubira abakongomani babiri ya Nyarugabo rigatsindwa, Ruberwa yavuga, haje abanyakongomani batanu na majorite, mbese niko noshobora kubivuga, bikaba imbaraga zabo zikaba nkeya. Ariko ngasaba ngo igitekerezo canje noshobora kuvuga ngo yaba abanyamurenge twese twobaye umuntu umwe, n'imbaraga zacu zobayanisha, kandi tubaye umuntu umwe Kongo yo twumvise. Ariko nuko tugira bamwe barwanya Kongo, abandi bakamushigikira. Rero ibyo tuvuga ni bifite imbaraga nke, bifite indege nke. Nta jambo twovuga turi hano ngo twumve. Shobora kuvuga ijambo abari Kongo bakavuga ngo wewe waragiye waradutaye, wataye igihugu. Nta jambo ukora sapoza aho ngaho genda ukora ibyiyo. Uri hanze nawe yavuga natwe abari ino tukazwa twamubwira ngo wahunze igihugu. Rero kugira ngo igihugu cyacu kigira amahoro, kandi abanyamurenge tugira amahoro, abantu basubire mu gihugu, abantu basubire mu byabo, nuko twoba umuntu umwe, tukaba umuntu umwe n'abanyamerika, tukaba umuntu umwe n'abanyekongo, n'abari Burundi, n'abari hano twese, n'abari Kinshasa, abanyamurenge tukaba umuntu umwe. Twoshobora kurwana intambara tukayitsinda, kandi na Kongo yo twumva. Ariko ntishobora kutwumva kuko ndiko ndabwira Gisegeti ko abantu bashize, undi akamubwira ngo n'abafurero babagwanira ibirima yabo, ni n'abanyagihugu gusa, n'abanturage babarwana, nta ntambara ya leta ihari. Ibyo rero tukabona nta buryo, ahasigaye tuzoguma tusakuze, umwanya w'Imana nushika bizohira. Ariko utegereza ku bwenge bwacu, ndumva nta imbaraga zacu z'impunzi ni nkeya. Okay, hanyuma nawe wagira icyo wabivugaho?
cyane cyane nk'abantu bari hanze tutari mu gihugu indani, ikintu nusaba kandi nukongera ngasaba kandi ngikangurira abagenzi banje twebwe twahunze turi mu mahanga n'abandi bose basigaye mu gihugu, nuko twoshaka ikintu cyo gukorera hamwe, cyo kuvugira hamwe, tukava mu mapolitiki y'amacakubiri, tukava mu mapolitiki y'ibintu byatambutse, y'ibintu byashize. Ni nako akenshi twakomeje no kubivuga, kuko twebwe ubwacu umunyamurenge tutariyumvisa kuko kiriya kibazo kitureba twebwe twese. Buri muntu ahari akareka inyungu ye bwite, akareka inyungu ye binafsi yo ku giti cye, tugashakisha inyungu iharanira ubwoko bwose, tugashakisha inyungu yo kubaka igihugu. Kumva rero nakangurira abagenzi banje baba ari mu gihugu baba ari hanze, kuko twava mu bintu byatambutse bya kera, habayeho ibintu byinshi tukabyirengagiza, tukarema ibindi bishaka, tugasana igihango twebwe twese abanyamurenge, tukubaka umugambi umwe, tukavuga tuyu muntu nanabuca n'inyuma azabihanirwe, kugira ngo twubake igihugu, kugira ngo twubake ubusugire bwacu, kugira ngo twiyubake, kugira tuzagire ejo hacu heza hazaza. Kavuga ko abantu bose twashira hamwe, tukavugira hamwe, tukareka amacakubiri, tukareka politike zo kuvuga ngo uyu turavukana, uyu yarangabiye, uyu yarampaye, nabona afite umurongo mubi nkamuvaho, tugashakisha umurongo mwiza uharanira amahoro ya buri muntu wese w'ubwoko bwacu, uharanira n'ubusugire bw'igihugu cyacu. Tutarakora ibyo bintu ntabwo amacakubiri azashira, ntabwo intambara zizareka, tuzakomeza dupfe, tugume dutotezwe. N'ubu nyine leta irashobora kubihagarika ikavuga ngo amahoro arabaye, ariko se kuri twebwe amahoro yacu ataratugeraho, tutaranayabona. Ngasaba nakangurira ko twova mu bintu byashize, tukava muri politike z'amafuti, tukarebera hamwe twese umunyamurenge ahari ku isi, tukaba umuntu umwe kugira ngo twubake igihugu. Nitubikora tuzubaka igihugu, kandi intambara izashira, kandi tuzaba abagabo, kandi tuzagira igihugu, tuzanabaho neza twese tubone kugira inyungu. Ariko buri muntu umwe ariko inyungu ze bwite ku giti cye, wenda ubwoko burengane kubwo inyungu ye ku giti cyiwe. Abantu 100 bopfa hakarokoka 1000, abantu 50 bopfa hakarokoka 100, kubwo inyungu z'ubwoko, kubwo inyungu z'igihugu. Murakoze. Okay. Hari ikintu ahangaha mwakomeje kuvugaho nyine cy'abantu bagerageza kuvuga, ariko nanone hari abagerageza kuvuga kandi bakavuga ijambo ryabo rikumvikana, ariko ntibarengeye ni umurongo runaka. Aravuga yagera hano bigasa nkaho bihagaze, yavuga yagera nagasa nkaho bihagaze. Kubera iki? Ese ni iyihe mpamvu ibi batera gituma batazamuka ngo bagere ku zindi nzego zatuma bavuganira ubwoko, cyangwa se zatuma bavuganira bene wacu aho duherereye hose, kugira ngo areke gucika intege? Niki mubona cyo kurwa sasa, cyangwa se ni iyihe mpamvu ituma batazamuka kugira ngo bagere ku ntera yo hejuru ngo bavuganire umunyamurenge cyangwa se wo mu bwoko wacu wese aho aherereye? Nicyo mutubwira. Urakoze ku kibazo. Ikibazo cyawe sinzi ko nza kubisubiza neza, ariko nanone ku ruhande rwanje mugenzi wanje ari buze kununganira. Impamvu ituma wenda ahari ijambo ryacu ritumvikana, abacu bagiye babigarukaho, ni impamvu zo kutavugira hamwe. Kuko urasanga abantu ba partingi bakundaka abantu runaka inyungu runaka, ugasanga abantu babaye ibice. Muri bijya bice rero iyo mugiye kuvuga ijambo, hari abandi baza bazimye rya rindi bavuze. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, hari uvuga ariko nanone yagera muri wa mwanya wifata byemezo, ugasanga nda wacu uriyo, n'ubundi wa wundi usa n'utwica ni uriyo, ugasanga aho ngaho ntibafashe umwanzuro uhana. Ariko nanone byagaruka kuri amacakubiri yacu, ibintu bikarushaho kubaho nabi. Ariko igihe twese twakabaye umwe, byari kumvikana neza. Usubije nk'inyuma nka gatoya, urabona nka kera habaga nk'ikibazo runaka, ugasanga abagabo bose barahamagaranye guhera mu Rurambo bakageza mu Minembwe, bagatora inka, bagafata abagabo runaka bakaja Ibuvira bakaja Bukavu bakurira indege mpaka Kinshasa, bakaburana urubanza bakarutsinda. Hari ibihanya byinshi byagiye bibohereye kuri n'amagurupema n'ibindi by'amafoto, nubwo tutari turiho, ariko nyine uganira bumva ariko byari bimeze. Rero kubera ko bari umuntu umwe
barashuranaga bagafatana mu nda kugeza baranduye ikibazo. Ariko rero nta buryo ubu nyine turi amacakubiri, worandura ikibazo urakubita imbere undi akagukubita inyuma, wagira ngo utere intambwe undi agakurura jana inyuma, ugasanga umuntu agumye kuzunguruka hano hantu hamwe. Rero cyane cyane nanjye ndakusiriza muri biriya ni ukubumwe, tukareka amacakubiri, tukareka politike runaka. Yugaragaje ko kumva mu magoro politike ya RCD, FRF, PPRD n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Kuri twebwe nukabwira ingabo, kubera gusanga batatu bari hano, babiri hariya, batanu hano, kandi niko n'imyumvire, niko na politike zitandukanye. Ariko twakagombye kuba dufite politike yacu yihariye kambere kose, turi umwe, uvuga ukumva ko utari ku nyungu zawe, ni inyungu zanje n'uriya wundi wasigaye, niko turi imbere ni inyungu zawe. Ariko ubu nyine akenshi ushobora gusanga ari inyungu runaka. Ariko twese tugiye turi umwe tugafatana mu nda nk'uko nari kubwira bya kera, byari kutugeza ku gisubizo nyacyo gikwiriye. Rero ndanje nusa mvuga ko nuko tugomba kuba umwe. Iyo muri umwe ndakibananira, urabona uriya mugozi zenda ushobora kuwucamo rimwe, ariko kubirangije kabiri kuwucamo birangora. Murakoze. ntunganira ku byo bagenzi banjye bavuze. Jewe ndagira ngo ndemo umutima ahubwo twabanyamurenge yuko intambara turimo izarangira. Ushobora gutwara intera tutari tuyizimo igafata igihe kirekire, ariko mu by'ukuri izarangira, kuko hari n'izindi zagiye zirangira kandi zari ziganye ubwoko, zari zikomeye. Twagiye twumva amateka yazo guhera kuri za Murere ndetse n'izindi ababyeyi bacu bagiye barwana ariko bakayitsinda. Rero ijambo rya mbere ndimo ndarema ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge ngo mukomere kandi mushikame rwose, ino ntambara izarangira. Ni ibihe kandi iranaremereye mu by'ukuri, nkuko imaze gufata intera irenze uko twabitekerezaga, ariko bizarangira. Rero nongeraho mu byo bagenzi banjye bagiye bavuga, nashimira cyane abantu bagiye bavuga kuri media bakabivuga. Buriya kuvuga ni imbaraga, kurwana nazo ni izindi mbaraga, ariko imbaraga cyane yumvikana ni ukuvuga, ni ukubisakuza mu mahanga, ni ukubibwira abantu twabona ko bashobora kuba baturenganura. Rero abafashe initiative yo kwandika, bandika ibitabo by'ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge, bandika akarengane, turabashimiye. Natwe rero iki kiganiro mwari mutugejejeho ibitekerezo byacu turimo turatanga, imbogamizi nyinshi hari mu by'ukuri k'ibyo bagenzi banje bagiye bavuga, ni ukutumvikana ku bwoko bwacu. Usanga turimo amacakubiri, usanga abantu bafitemo izindi nyungu wenda tutazi, ariko ngasaba kugira ngo ubwoko bwacu dusubire kandi tube umwe, kuko turi benshi. Impamvu zorangira tumaze kuba ubwoko bugari, nubwo hafi tumaze gupfusha benshi, ariko abakiriho ni benshi cyane. Twoja ku mugozi umwe